rero ibaza nyine naye kujya gushema no ajanye n'umugabo mukava ku ruhimbi akajya kuvuga n'umuntu ageta bataha mama guma muri service azo ngo ushero bari hanze asohotse hani hani aramubura turahamagara tugera gute turategereza turambiwe turataha ibiraka byo guteka kwa poso minyoni ari nawo dusengere tumeze neza posa dukunda tubayeho neza kumi na yere ya pereje avuga ati abana amazi kongera kwiyubaka karongere mbasenye ubundi mbona mu buzima bwacu yaje nk'intumwa ya shitani urumva kwa kwerera amazi kumukunda undi nawe yari wa nyine wa mugabo utari mikeza avuga neza imitoma twashobora nko kuva gusenga gataha muhetse inzira yose kumanywa nyine wa mugabo w'ibikabyo byinshi ku mugongo rwose ku buryo kugira ngo utahure ko atagukunda cyangwa atari committed muri we byari bigoye pe nanjye ntago aho ngo namurenganye ariko buri munsi kugeza ku munsi w'ubukwe yari utagaryamanye n'inzoka nyine birancumuza pe rero nariyakiri ibibazo ngiye kareka ibibazo nabigize ubuzima ubundi njye ntangazwa n'ikintu cyiza kurusha ikibi kuko urumva n'ubundi baneye inda n'uwamemukira na mama baramuhemukiye ndibuka mama bamuhemukiye yakoze ubukwe wenda ngene nakoze n'ibyaha ariko we yari yashatse nk'abandaca mu mucyo abantu baraherekeza turakenyera turamwambarira imodoka ziravuga ndebe ukuntu bamukoshonye mu by'umweru bitatu ndavugana ingeye bindi toto nakibona azamenye ko Sabe n'umuntu ukomeye uziko Sabe uziko ushobora guhura na Sabe hakavamo fondasiyo y'ubuzima bwawe bwose kandi akiri hariya uziko afasha umuntu akaba yagira nko muri Ethiopia akiri mu Rwanda basuza bari hirya no hino ku isi abari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo abadiaspora turabakunda kandi turabishimira ni ukuri tunabashimira urukundo mukomeje kutugaragariza Imana namwe igibashyigikira ubu rero uyu mubona kuri kamera ni Muhayimana Lucy ku byamamare TV tuhaye ikaze uyu mukobwa wacu nawe yatwibwiye nitwa Umuhoza Uwase Benita Umuhoza Benita agiye kutuganirira ku buzima bwe cyangwa se agiye kuduha ubuhamya bw'ukuntu yabayeho kuva mu bwana bwe kugeza uyu munsi karibu murakoze Benita nabivuze nk'uko nitwa Umuhoza Uwase Benita ndi umufemeli cyangwa se umusingo mada kuko n'umufemeli ngira ngo ntiburuzura ariko ubwo ndi umufemeli muri rusange mfite imyaka 20 navukiye Kicukiro mbyarwa n'ababyeyi bose nyine nk'uko bisanzwe umugabo n'umugore ariko sinagira amahirwe yo kurerwa nabo bose navutse mu mateka ya mama toroshye nyine wenda sinakwinjira mu hamya butari ubwanjye gusa nyine njye namenye ubwenge ntabana na papa ariko papa na mama babyamye abana babiri umuhungu n'umukobwa umuhungu aza gupfa yapfa ari mu gitondo ngevuka nimugoroba ku tariki 17 z'ukwa kabiri 2023 nibwo yapfuye yapfuye ari mu gitondo ngiye mvuka ari mugoroba urumva yapfuye mba ntwite ndamezi 8 ahita nyine yiprovoka ajya muri koma bamuteruramo umwana mfite amezi 8 yuzuye ngize imyaka 3 rero ngo baza gutandukana nyine bafite ubuhamya bwinshi ntajyamo kuko ntago nari mpari nari nzi ubwenge nubwo nabwiwe ariko ntago ari ngombwa kubujyamo ni burebure baratandukana ku myaka 3 mbana na mama arandera nyine urumva nayo yari umufemeli nkanjye ubanza n'akarande zankurikiranye yari umufemeli ku myaka 7 ngiye ngeze imyaka 7 ni gushyira 8 arongera arambagizwa nyine nk'abandi bafemeli bose akora mariage n'umuntu yari umuvuga butumwe icyo gihe yari umuhanzi bakora ubukwe ariko ntibyagenda neza nyuma Goshene Kabuga abantu baramuzi wenda oya nitoroza kanana hapa nitoroza ngo amuvuga butumwa ari umuhanzi mama nayo yari umupasteli icyo gihe nyuma mu family yaje gusengerwa agira ate abo umupasteli yarafite itorori ridakomeye kuri babizi cyera ntago gushinga itorori byari ibintu nyine bikomeye bigira ifite process nk'iyubu rero ajya kubwiriza aho ngaho baramenyana barakundana iyo ni ukuri rw'igihe gitukuntu rurahindahinda ukuntu rwagahararo kuko barinze abantu batabishaka babwira ati kuki uhubutse uriya muntu nta kintu afite mama yego mama yarakoraga yararanguraga ibigo by'amashuri yarangura ahinga nyine twifashije numva twabanye mu buzima bubi ariko bigira ubuzima buza gukunda tubaho neza pe numva kugera gushinga itorero uba wifashijemo gake rero abantu bakavuga ati kuse mama Benita si uriya mugabo wari ukeneye n'abantu bazima bafite imodoka bakamurambagiza n'abantu bazambona barabizi
akabyanga iyo ndari bari igeno ry'Imana sinze ubu rero nubundi babana abantu batabishaka bavuga ati ntago bizaguhera ura muntu nimbobo nibi nibi nyine gusa buriya nta ndurumva ivugira ubusa ku musozi nubundi byaje kurangira nyine tubereye imbobo nkuko babivugaga nyuma y'ibyumweru nka bitatu rero uwo mugabo nawe yari afite umwana uwo mugore ariko akabwira mama ko nyine yateye inda umunyeshuri bikarangira batakundanye kumbi hagati ye hari kimwe communication n'umuntu babyaranye akoze na mariage umuntu niba ngo yaramuroze niba byaragenze gute kuko barabanye nk'ibyumweru bitatu bajya gushima Imana ku rusengero uhabwo nyine uvuye muri honeymoon ujya bajya gushima Imana ahita ataha kuri uwo muntu babyaranye kuko barasenganaga uwo muntu babyaranye barasenganaga bari batararikana ariko niba ariko we yari umukire cyane avuga ati umuntu ndajya kumushaka nta kintu dufite bigende bite yego nawe nibaje kugumana nyuma we yari urumva yari yasezeranye na mama polisi bijyamo arangara imbobo ariko icyo gihe bagiye gushima Imana nari uwarine yitwa Rine aramubwira ati nshaka kuvugisha n'uwo siris umugabo wa mama aramubwira ati wahetse nkajya kuvugisha uwo muntu twabyaranye ko nshaka mama rero ukumva abantu babyaranye bagiye kuvugana kuko n'uwo mukobwa babyaranye kugira ngo we akana ke kari gatuma yari afite umwana mukuru ariko umugabo afite umwana muto nyuma amukuye kwa muganga amwishyurira ibitaro amuha imyenda yari abizanye n'abantu b'inshuti ze bakomeye bagiye nyine bahura gutyo arabwira ati hari umuntu uri kubyara uri kwa muganga amushakira imyenda amufata neza rwose aramwondora ariko yu yarayiguraga akayiha uwo mufiyanse ngo atishyira umadamu wari kubyara uwo akagenda akavuga ko ari we wayiguze ariko mama akavuga ati ubyita uko ushaka urumva abantu bakundana bazibirana ibyuho uba wumva mugenzi wawe atagasebye akavuga amuheshe ishema nk'abandi bagabo ariko akamubwira ati nta kintu dupanga pe ku buryo yagiye no kuganiriza uwo mukobwa aramubwira ati ko ngiye kubana serisi nta ikosa nkoze nta masezerano yo guhaye atasoje nta bintu mwumvikanye bitara aravuga ati oya nta kibazo ndakubohoye rwose serisi yanteye inda paraxida ntago twabipanze ntitwakundanye ntago namugora ngo ajye kunshaka tubane kandi atarigeza nkunda babana nyine tuzi ngo ni ibintu by'umucyo ariko byanga yikunda yuko umuntu mukuru buri aba yabibonye urumva wowe mayaganiza agabwira ati bimeze gutya na gutya yarambwiraga ati ibyo bintu urimo uzakugaruka abantu bagifite umwana w'uruhinja babyeje ubundi umuntu ari kwiruka nko gutya umenye ko uzicuza rero amaso akunda ngo ni impumyi nubwo nyine ntabizi nabo nyabyemera bibi iravuga ngo rwihanganira byose ariko nanone ntibivuze ngo ubinjije nta gupfa gukunda ukubonye none siko iregane ryo bitera amadivorus nese byo byararambye ibintu byo guhubuka ntago bihira umuntu byanga bikunda ibintu wahubutsemo kuguhira ni chance hari igihe ubwo ugasanga n'undi wahubutse mwagerayo mugahita mwihangana ariko ubundi biragorana ko byahira umuntu rero ibaza nyine nayo kujya gushima Imana ujyanye n'umugabo mukava ku ruhimbi akajya kuvugana n'umuntu bagahita bataha mama guma muri service azi ngo ushero bari hanze asohotse hani aramubura turahamagara tugera gute turategereza turambiwe turataha ariko hagati aho yari atwite video yaramaze gutwita yego nyuma y'ibyumweru bitatu umugabo araduta naye ngeze mu wa gatatu primaire ibaze pasiteri n'umuvugabutumwa babanye bahise batana mama yari pasiteri umugabo ari umuvugabutumwa ariko urumva bari babanye mu bintu abantu babatega imizi avuga ati ubu bukwe buri kwaka nk'amashara nta hantu buzagera oreda itamuta n'ubundi bya bintu abantu bavuze twambara urubwa rutwaravuzwe ku rwego ubungu rw'umuntu yavuga ngo nisha umuntu ntagomba mbyumva ikintu cyose wamvuga kibi nta mama yaravuzwe mama aravugwa ngiye nka nyamahamu kandi urumva nari umwana ni mpamvu n'uburushyi bwanjye bwaje kera nari mfite imyaka umunani mama ahita atabwa gutyo akajya ararira akajya agira ati arabyara umwana agira imyaka ibiri urumva nahise mva mu ishuri itorero rirahagarara urumva itorero rivuga ngo pasiteri bamutaye bla ntiyagira umuntu ugaruka gusenga bararifunga sari barayifunga nsigana imiryango ati twara kubwira iyo mbobo wajyaga gushaka nsigana mama mu nzu ye kwa mama akavuga ati ubundi warwanaga n'iki byananiranye wajyaga gushaka uriya muntu utagira gahunda urwana n'iki byananiranye abantu bose badushiraho itorero dushiraho mama arangwa ararugwa ibiki n'umupasiteri kandi wabasezeranyije nawe yari umunyamanyanga ari nk'abo nyambona hano kuri YouTube nawe acyatse man sinzi ukuntu nagusobanura ibyo bintu n'ubundi nicara amaze nko kurya nkavuga ko biriya bintu ntibyarabe cyane filime narebye ntabwo ari ubwenge nkasanga ni true story ubundi ntabwo njya mbyumva nawe atangira kurwanya mama nyine nsigarana amatwe nyine mva mu ishuri turera uwo mwana murumuna wanjye arakura ageze imyaka ibiri numva aho nagasubiye ku ishuri wa mugabo ahita agaruka
asaba imbabazi aratakamba ati nuko narayobye sheri wanjye hani arasara ubwo yagarutse tubanye rutaramo mama umuteza kuri buraka byo guteka nyine tubanze kongera kwi numva nanye gusura ku ishuri umwana ageze ibiri tujye kongera kwiyegeranya ubuzima bugakomeza ahita agaruka arasaba imbabazi twasanyaga kwa menyo n'icyo gihe arasemba bazi mwitorero aposo minyoni turamwishaza ati meze gutya tode kuko mama yakoraga ibiraka byo guteka kwa aposo minyoni ari nawo dusengere tumeze neza aposo dukunda tubayeho neza kumi nayo yari yapereje avuga ati abantu amaze kongera kwiyubaka karongere mbasenye ubundi mbona mu buzima bwacu yaje nk'intumwa ya shitani yaraje arabizambye n'umwana wanjye ubu ahura n'ingaruka za siriti kandi ntibatari baziranye ariko n'ubu no kwishura aho niga nyine ni ibintu sinzugurunya kuko byageze nyuma muhimbamo indirimbo irasakara ahantu hose aramutuka ashyiramo famiye yose ku buryo n'ubungira muri klasse cyangwa nkongeye nko gutega igare bagahita bacuranga ya ndirimbo nabyo twabyaranye gusa ingaruka ndakubwira ukuntu zigera ku mwana wanjye kandi ataramuzi rero icyo gihe yaragarutse asaba imbabazi aposa aramwakira baramusengera arihana imbere y'itorero yari umucuranga acuranga neza cyane ari n'umusemuza atangira gusemura atangira gucuranga nyine ibintu biraryoha arongera bamahitamo kubita indi nda bakajya barara bararwana hafi keze bararwana ariko mama baramukubita nkajya ngo baramwica kandi nahe ikabuga twabaga mbere nubu najya kumuta n'iyo by'umweru bitatu yigeze kunyuzamo agaruka nk'ukwezi nabwo aramukubita tubinya nzamwica turamwirukana bigeze birasakuze atagenda kugeza aho twageze aho kubera amakuti yakira kubera igikomere cyo gusenya utabishakaga urumva urugo rwa mbere rwarasenyutse narwo rufite ubuhamya burebure urugo rwa kabiri rurasenyuka twari tugeze ahantu dufata imyenda yarajya asiga imyenda twari tuyanika ku rugo kandi adahari ukajya uzamura mu mazi ukanika nyine mama ari gukavaringa ko wamenya ko umugabo yagiye akabihisha akagira ate impeta yayikuyemo nyuma turi mu ishuri ejo bundi yaracyambaye impeta yatangiye process za divorce acyambaye impeta n'urutoki rwagenda rwenda gucika akibwira imana ngo mana kubera iki nasenye nakoze iki ni kubera iki nyine ibintu nk'ibyo kuko ajya gusenga barabihanuraga pastor ati mugabo n'uwawe barabihanuraga kuki watagize gusenga yarasenze pe ahubwo sinze banze babiroga nge ntago njya mbyumva kuko barabihanuraga tukabona nibyo nawe agasenga ati gusa nuko nyine abantu bakundana muri relationship abantu bakunda kugira amakosa menshi yarasengaga ngo akarota aryamanye n'inzoka twaba twicaye nk'umuntebe turi kurya agatavuga ngo usiko ngo nkunyizere ko mubarerekwa gakina ubarerekwa siko ngizerekwa ngo mbona ndi kumwe na sheri hano ngo akagenda nkahita mbona hicaye inzoka ariko urumva kuko rero amaze kumukunda undi nawe yari nyine wa mugabo akarimi keza avuga neza imitoma twashobora nko kuva gusenga agataha amuhetse inzira yose ku manywa nyine ni wa mugabo w'ibikabyo byinshi ku mugongo rwose ku buryo kugira ngo utahure ko atagukunda cyangwa atari committed muri we byari bigoye pe nanjye ntabwo aho ngo namurenganya ariko buri munsi kugeza ku munsi w'ubukwe yarotaga aryamanye n'inzoka baba bari kumwe bagenda muza amuherekeje ngo agahita rimwe ariko akabona ari kumwe n'inzoka bakiriho gutyo akabona inzoka yagaruka nyine akabona urumara agasanga ari kumwe n'ushari we kubasheranye kumva n'inzoka buri gihe turi kumwe sharati reka reka ni shitani imvugo ya shitani niki shitani ari kuriganya umugambi w'imana urabizi nawe abarokore bafite ibintu byose babishyira mu mana ibintu byose biki niki gicurane ngo abe ari shitani ibintu nk'ibyo rero nyuma aragaruka bwa kabiri abonye rutaramo twabaga amuteye indi nda inkoni ziravuga ku buryo hariya kuri sitasiyo ya rutaramo bamufunze nka kabiri bakamurazamo kabiri mama akajya gusemba baza ati mumubabarire ntago azongera yagezeho n'umukozi nyine avugira umukozi ya mama yabwiye umukozi ati kora isuka atakoye wabikoze tumukozi arakora ibyo tuse kandi ari umukozi nyine yananirana muri make ubwa kabiri rero baramufunga mama aragenda asaba imbabazi aravuga ati sinzasubira rwose kumukubita bamurekuye ahita agenda agenda muri Kenya aratwiba nayo yari amuteye imiti yarasohoye ibintu byose mama yaramukubise amaze kumugira indembe ariba yibona y'ibireyo ku musego ariba yibona perike nyine wumve ngo yaribye arasahura n'ubu ngubu famiye yabo ndayizi bikavuga turaturanye ahantu mba ariko hari ibikoresho nabi n'ubu byacu nyibona bafite amasafuriya yacu niyo bagitekamo bibiriya mama n'ubu baracyagenda nyine udukoresho twacu icyo gihe sirisi yibye yaragiye abirundi iwabo mu rugo ahita ajya muri Kenya mba arabivugaga abwira ba nyina ahita asohora iyo ndirimbo yitwa shuga mama abantu barayizi
nyavuga ngo mama nishuga mami kuko bashakanye mama rusha imyaka 3 ahindimbira soka tubundi mu gihugu cya Kenya tubo twiganye barayizitwa shuga mami ku rubuga rwa Sirize nyeka ko namuruta ikoze mu njyana y'injyaro ubumuntu twamenye ko ari muri Kenya ariko ubuzima nyine kuva aho yagendeye yagiye matwite kandi amenye twite nyina itaremba ku kazi baramusezerera akose urumva yumvisha gukabera basaba abantu kizere kiratakara badusohora mu nzu tujya kuruhira mu cyaro kwa mama biranga tuvayo turagaruka nta nzu twaye gatuma amezi 5 ahantu twabegeye urumva niba abonye cyakaje guteka ku gisozi yetaga tujyana niba giye kwagapusha guteka gata urumva yakundaga abana kandi nari mutoya turumuna twanje tubi nundi yari yatoraguye rera bitwa nete twara abana bane na matubana turi 5 ariko ibaze ko twaburaga n'iyo 10 byo kwishyura inzu ahantu niba mumbwiye ngo abonye kirakana yetaga yimura akavuga ati nawe ni usaga abana bakobwa bane mu nzu ngo ngiye mu kazi urumva nyine narabaye umugororo nyine agomba kuba 5000 nkamenya ngo ndayaje ratuje musasana n'injuru amegiyumbe nkamenya ngo nyine rasiyo niyo ndibuka ko ntangiye no guselebura bonanira Noheli muri imyaka nk'ibiri ishize ubundi bonanira yajyaga iba turi kwimuka cyangwa Noheli ikaba turi hanze dusohora mu nzu ari bonanira igeze kuba twasanze kigiye twisanze masoro ari hakurikira akajya guteka tujya kuba masoro tujya gusangira resolution masoro naho nabatirijwe barara muri Vesa ari narizwe ndajya kwa Masasu bari bari muri vetwe turi kwanyura twimuka tujya kuba ku muyumbu turi kuva imasoro tujya ku mimba mu nzu y'ibihumbi 2 twayishyuye amezi 2 ariko nayo yararangiye 2/4 kuranga ibaza ibihumbi 4 kubera ko numva twe twagiye mu byaro tuzi ngo niho ubuzima bworoshye ariko nayo ntuyabone guhinga ari 5000 guhingira 5000 numva twe twagiye 15 tuvuga tugiye kujya mu ya 4 ubuzima bugiye koroha tujya hano ku ivi ku muyumba abantu barahaza twishyura amezi 2 twabitunze samunare zuzuye turi 12 bitugejemo twatwaye buze yimura utumatera udufurumba uduki twose ninda niyo nzu kwishyura biratunanira nyine twabe muri ubwo buzima abana basubiye ku ishuri nyine bakuze bege waruguraho gato tugarugutwa iyo kumwe mutwa byatoneye kwishyura ibyo 2000 turayabura tugaruka kubikabuga mama ajya gukora imisiri mama ravunika yarebwa ko atubatse kubyakira biranga nyine akakwa kwa yasengaga cyane akabijera ukabona ko niyo mpamvu mbwira abantu abagabo batabagore babo mana yanjye waje gutwita tugeze kugira yuko waje gutwara inda byaje gute urumva nari twa abana basuye ku ishuri inda ndasubukura ndiga mu wa 4 mu wa 5 mu wa 6 mu wa 1 secondaire muri primaire ndatsinda konye ndo muhanga nubwo imyaka yose nemaze nega nubu nubibaza ko nkiga mbana n'umwana wanje muri geto kandi nkaniga secondaire nuko ntsinda nabwo ngeze mu wa 1 secondaire ndo ndata muri covid bahita abantera inda nyuma nyine nje mu byungu ndo nyiri gato urumva ubwo buzima bwose wagenda gucamo ufite ikintu wandi uduco tubi ubwibone ubiki nimamvu nakubwiraga ngo ingaruko za siti zangeze uruhare urumva yataza kugenda akaguma mu rugaga gukora inshingano ze nk'umugabo nari kwiga neza nka performinga neza n'uwo muntu ntende twari guhurira kuko nyine nari gutsinda nkanya muri internet nkiga ntano nyine ibintu by'uburararara no copinage za karitse n'ibiki nagiye kumigeze nagiye hanaha nta byari kuba n'untera inda ntaho twari buhuriye kuko ntende kubera ko ambona kumugeze mvoma mbona muri boutique mbona ku isoko bigatuma nyine nyira communication ego n'umusore bigatuma nyira communication nyine ndusore sore ariko iyo yaza guhagara mu mwanya we ntiga amashuri yanjye neza umba ndi kaminuza ndi no gukora n'umwana wanjye atabayeho nabi ariko urumva uko kuduta kwambiremo kutiga kumbuza amahirwe yanjye abantu bandiraga bose barandeka kuvamo kutaboneza kwa mama inzara ibikomere nta nyine ni ngizozo ari kumusama nuko ninjye wakoze cyaha ndasambana ndamusama ariko nawe ufitemo uruhare kuko yataza nyine niwe nkubwira ngo ataza kuduta ntago nari bujye mu bintu bya copinage kuko sinari kubimenya iyo nkora ndu mwana urerwa na se na nyina nkajya muri internet nkiga ntago twakunda nge ni kubwira ngo iyawe aza kuba umugabo mu rugo nari kwiga neza nkazamuka neza singira umwanya wo kutiga yari kurera akamenyesha ingano nk'umugabo sibyo ariko nubundi ukaza kubyara byashoboka rwose ndabyemera ariko byibuza niyo mbyari yaza kuhagara umwanya we nkabyara nari kubandanyije secondaire urumva nge nindi mu mbere secondaire abo twatangiye nyibaranye secondaire byibuza nari gusaminda nari secondaire unari kwande poza cyangwa se niga neza ntago nari nakombye kwa nkiri secondaire uyu munsi njya bingoye mbaho bingoye
ni iyo aza kwahagarara nkiga neza nari kuba wenda nari bari kunenda nayo secondaire ubuzima bworuki ko dega uterebira kugira wanakusaba kazi kubyo ngo nari kurangiza nyi diplome nziza nka deposa nubwo nabura kazi kuko ngubunga ku munsi uza singashobora kobera ko niga uwo musore mwabyaranye yaje aje ari umuntu wo kugufasha bwa buzima uri gucamo cyangwa yaje aje muri yasura yo kuba mugiye gukundana oya ni kwa kuntu nyine ubona kana kadori saka bimbe byimbye ugaterita biraho na kumfasha safite iki nabye afite amfashije na akosubumwe akutumenta 37 ababanike nyine kwa kundi ubyimba gusukweta bimba mu muntu urenze ukumva wakuze wajibona gasatsa maberaza bano kugira urubizi umwana ugeze muri 16 Ni mpamvu imyaka iriya myaka igora abantu benshi. Umuntu wese akubwira kuri mwiza. Umusaza, umugabo, nubwo waba uri mubi nawe ubyiyiziho kuri mubi. Nta muntu wakwerurira kuko buri wese wagukeneye. Ukeneye presence yawe kumva ari nkwe n'akana gato. Umusore akubwira kuri mwiza, umusaza akubwira kuri mwiza, ujya kuvoma ati mbega umwana mwiza. Kandi nawe kuko bikakoshya. Ntiwibuke background yawe, ntiwibuke aho wavuye, ntiwibuke ko kurya ari ikibazo kuko twambaraga neza kera. Mu bigeragezo twahuye nabyo byose, kwambara ntibikwambara ubusa n'ibirimo. Imana aratwambikaga ku buryo twagaga tujya no gusaba inkunga nko ku kagari bakayitwima ariko ntutwambaye abantu baduhaga imyenda bakatwambika usanga dufite imyenda mama yatanga imyenda ku buryo hari abana benshi yambitsa kandi tuburara tukabwiye kabantu ngiye sinzagurisha umwenda w'impano itwanze yose akayitanga ku buryo twambaraga neza rero natambuka nambaye neza najyanishije kandi ubwo nanaburaye cyangwa njye nkukorera amahano yuriye mu kera kangwa mbe 2 njye guhahira abana mu isoko ikavuga urumva ko umuntu akwiye ngo uri mwiza bikwica mu mutwe nawe ukagira wumva ukababinjije mu rukundo nyine ntago yaje amfasha gutwita mwana we utagira se utagira kivugira na nyina uhari ariko udafite ubushobozi byari bikomeye byonyine namenye ko ndifite amezi ane nari mbizi ko nakubaganye ariko njye nari nzi ko kugira ngo umuntu asame bisaba igihe kinini nari ngarumva ubundi ntasama nkumva sinshobora gutwita ko navuga ngo ubuzima twakuriye mama impunguro yamaga amajya gutushimisha uko tugiye kuryama murongo wa bibiri uko tugiye kuryama murongo wa bibiri ndi umuririmbyi ku ruhimbi urumva nakuze amasenga nubwo twabaye n'ibibazo ariko muri iyo struggle zose twarasengaga numvaga gusama inda ntashobora ko nubye nemfite igikomere cyama ko nye mfite igihugu mfite igikomere cy'urushako kandi ntarashaka kwera mama ibintu bya story yose yamana narayifashe ndayambara ingiraho ari imbaraga nyinshi kurusha narahamutse nubwo nsigaye mbona umuntu agiye gukora ubukwe nkavugana ibintu ugiye murabizi nkumva nabwana wabiritse urarwana n'ibiki byananiranye kuba nyine ntago mbona ukuntu wakora ubukwe ingo nziza nazo zibaho ariko ntago nzizi ingo nyinshi mbona ni ingo za feyinze rero njye numvaga ntashobora gutwita ndatwita karetse numva batangiye kubivuga muri korona umukobwa waratwite nkajya kuvoma twavoma ahantu hari agasozi abantu barazi uruhangano twabaga kuzamuka umusozi bikanga numura nsanzwe mvoma buri munsi wambe daniya buri gitondo noneho indigeza muri atatu najya nzamukana ajya hano hari urusengero hagati mu ishyamba nka buri imbaraga zo kuzamuka mama ati ni inzara abantu bakavuga ati nyamara bentara twitara amajwi kandi azamwica mama ati ndabiyamye nanjye nka nabatuka no kumugeza bakongwira najya kuvuma ngo tabavuga ngo hey dore ngura twite nka batuka ariko nka byibuha nka byi nari mbizwa nakubaganye ariko nkumva ntago byava mu mwana numvaga kugira ngo umuntu avuke habaho nk'imibonano umunsi abitsina nk'icyumweru nk'abantu nyine nkumva kugira ngo umuntu akorwe umuntu asame abyare aba prosesi nyinshi zo guterana inda atari turanakoze gusa nkumva bana bivuga nkavuga nti yarangara bisaba yarabyasa mu mwana nyine numvaga gututa umwana ari ibintu birebire aho bisaba kuba ufite umugabo wenda wawe mukaba mumara igihe kirekire mu byamana sinzi ukuntu nabifataga gusa numvaga ntasama ni imana urumva kubyakira byaranze narakomeje mbi wacu urumva nigeze nenge ku mwaka kabiri secondaire urumva mama yamagambo amubanye menshi ajya kumpimisha azana tesele mu rugo arampima asanga ndatwite nahise mba nk'ikigo ryinye ndahagarara nkagira ngo arabeshya nyine ariko nahise mpagarara nduma namaze iminota 15 ntavuga ntanyeganyega nabaye nk'igiti neno wayi rumva yego magira amahane tukuna strict cyane noneho ariko abona nawe nahita avuga nabi ndahita mfa
rumbo nje akimbira ngo ndatwite nese nibuka ibintu nakoze nibutse umuntu wanteye nda nibutse ubuzima tubayemo nibutse umuruho nyine guhita mpuza ibyo bintu byose ngo mbibumbire mu kintu kimwe birananira ariko nyine ahita anyoroshye yaranyoroheje arabanza nyine arancururutsa aranganiza mu ati nari narakubwiye ikibi cy'icyaha narakubwiye ariko nyine akakoresha ubundi yatangiye kumpukura imaze kubyara nitwite yarantwaye gahoro ntwita neza arandeka akavuga ati nimuhangayitsa umwana aragira ikibazo amfata neza ariko umwana amugejeje ku isi nyuma maze kuva ku kiriri nibwo yambwiye ati ibi nibi kuki wasamye nibwo nagendaga mpikinyarwanda si cyane ariko urumva no tugambo tubi uduki twose dusesereza yatangiye kutuvuga narabyaye ariko ntwita yarandese ndatwita ndabyara nacyo mushimira kuko ukuntu kwiyakira byari byanze yaza gushyiraho na trauma nari gutaniyahura ntabwo nari kubyane kandi urumva namurereye abana namaze imyaka itanu ndera abana ntabwo nawe izo mbaraga ari kuzibona kuko namurereye abana bishoboka tubana mu buzima bubi turya ubusa tuba habi bakajya baza kutwishyuza inzu nkavuga ni ntaho hari kandi ari mu nzu akajya asohoka kwepana na nyir'inzu nkajya gucunga ko nyir'inzu hari agahita atambuka urumva twabanye mu buzima bwinshi ku buryo bitamwemereraga guhita nturumatiza ku mwana wanjye nyuma rero nyine ndabyara mva mu ishuri ho gato niga imyuga guteka navuye mu ishuri rya segonderi twigaga narayimubwiye ahakose yari afite icyamfasha ni umuntu uri aho w'umusonga yari rwose udashaka kugira ikintu kimwe yiteze yarambwiye ati ntabwo cyabura gusa imana yabanye nanjye urumva nasomye muri korona mbyara muri kovide ukuntu nkunda kwiga n'ukuntu nari nagize amahirwe make yo kwiga neza nkiga nabi numvaga ari bwo ngiye kwiga ngeze mu wa mbere ngiye kujya mu wa kabiri numva ngiye guta nkurikiranye none nige ntahagarara iriya kovide yambereye igisubizo udashobora kumva iyo nza gutwita abandi bari kujya ku ishuri nawe nari kubisiporuta nari kwiyahura iyo ntwita nkanica mu rugo nkabona abandi bari gutaha bajya ku ishuri ntabwo byari gukunda nkunda kwiga cyane ariko rero ndatwise muri korona ntabwo umuntu ujyayo bikamfasha kwiyakira ndabyara mama nyitaho umwana ageze amezi abiri n'igice baraduhora nanjye mfite tubana ku ishuri n'abandi segonderi ariko twarigaga ibyumweru bibiri ibindi bibiri bakabihagarika twiga bibiri ibindi ngoma ye muretse ndavuga n'umwana urumva namusegeraga mama ari guca inshuro afite kudutunga turi bane n'umwana ubwo agiyeho wa gatanu nta mata ntaki urumva twaguraga y'ikiraka litiro imwe ku munsi ejo twaba twabuze ibiceri nkahita nsiba ishuri muranye ibizavamo ndavuga ihangane kandika ishuri ngenda rihombye ni ibyaha byawe ndi kuzira nta kundi njya kwiga imyuga niga imyuga yo guteka nyivamo nkora sitaje mbura akazi nabwo mbura akazi ho ni inzira ndende najya kimwe muri sitaje ndayirangiza mbura akazi biba ikibazo nabwo kugira ngo mpave nishyure amezi abiri nkora sitaje bampa ibihumbi mirongo ine mirongo ine bivamo ibintu utungisha umwana n'umuntu amunsiganiraga na yemba cumi n'ibiri nari mfite akana nakuye mu cyaro ukamusigarana umukozi nyine ukuzemo waretse naje kubona sitaje nyibona mu mujyi Kimironko ngira amanereka ngende aranshyigikira rwose ashaka kudufaranga nyishyurira inzu njya muri sitaje nyine Kimironko ariko mvuga ni nzakora neza ku buryo muri sitaje leta abampa akazi cyangwa nkanagashaka nk'ahandi ku buryo ntazagira esheke nzahita nkumirizwa nyine nkakora nkarera umwana kuko numvaga no guhuma imbere ya mama byarashobokaga ko na sitaje nyiri kandi tukaguma tukabana ariko mbona imyuga nize nta kintu izamarira ni ntayikoresha kandi mbona gukomeza umwana arira mama yibuka ko nabyaye igihe kitageze uko umwana kubagana uko mu burara urumva abana be bari bakuze yajyaga no mu isoko akaba yagura ibijumba bya magana atanu mufungo tugatogosa tugashaka inkwi urumva rero ahantu waje mu ruhinja rugize amezi atandatu rutangiye kurya no kunywa ntirura ry'ikijumba ntirura ry'umwumbati rero rujondora bisakuka nomba utuvange utudodo agakoma kandi twe mu gihe n'ifu yaraburaga twamara nk'ukwezi nta gikoma turanywa kandi ubuzima bugakomeza mbona mama nawe n'ubigende yimujyana kure arushaho kujya kuravuga ati ubundi ibi ni icyo wakoze ko nakwiyamaga ndavuga kangiye ngerageze ubuzima bwe ndebe ko nakomeza uwo ndiwo n'umwana wanjye nyine ngo amashuri ndayarase ndiyakira nyina nyine mvuga ishuri ndivuyemo kangende nkore ahubwo ngeze Kimironko sitaje irarangira mbura akazi nakoze ikiganiro ku Isimbi TV abantu baranyimura byanshanze banyirukanye mu nzu bari batarasohora ibintu ariko pirayive yari igiye kurangira ntafite uwo nzishyura nabuze akazi n'agashatse ntakabuze ko kugeza ubu na fondasiyo y'ubuzima mfite nkikesha Isimbi TV no kuba narabashe nyine kwesitara inzu nkaba mfite akamatera ndaro nkaba mfite ameza mu nzu nkaba mfite imbabura nyine hari nk'abantu nka bane bamfashije baranyimura bangeze ikabuga nyine ndavuga bansubiza ikabuga bampa igishoro ndakora biranagenda pe ni nawe nasubiye mu ishuri bampa igishoro ndakora njya muri emutiyeni nsaba simukadi nkora mobayiro mani nkanyagura amandazi capati urumva narabyize ku muhanda nkacuruza nirirwaga nambaye ijiri byagira saa munani nkahita ntera ameza nkacuruza amandazi capati nyine utuntu twose dukoze mu ifarini nzi kudukora
narabikoraga nkacuruza ubuzima buragenda n'umwana tubaho neza nari nuko abinema nkamereza bibiri ubuzima burakomeza tubira mu itoro ryanjye ndumva bankiza mu muhano urarangira nkomeza muri mundo ngira nsubira mu buririmbyi rero mbonye inyungu igenda urumva nakoraga mobile money ndumwa agent nkorana ayo mandazi nkanyuzamo ibiraka byo guteka nko mu makwe guseriva mu makwe bigenda nisubiza mu ishuri ndabuga ubuzima bukunze reka nsubire mu ishuri ahubwo ndebe ikigo gitahakare turi mu ishuri nige nibwo natuye mu ishuri kuri apayeri ukabuga wenda abantu barahazi tutasasaba rero nkajya ntaha akaba ari gumbita nambara ijiri ko nkorera isororo ahantu nyine hari abantu benshi cyane rero mu muvuma za mafaranga bari kubera guhora baza gushyingura buri munsi aba ari amafaranga rero nava ku ishuri saa saba nkahita nambara ijiri nkakora ariko nkabara nijya mu bigo bya leta bita saa kumi n'ebyiri ntabwo nzabona uko ndera umwana kandi nkabona gusubira kuba mu rugo ruguru mu misozi ahantu bura naho ucaginga telefone nkabona na mama urumva n'amagambo n'iki n'isesereza n'amateka mamufite n'iki n'amagambo y'abantu bamugiye mu matwi bamubwira ati kiriya kirumbo cyawe mbona nabwo tuzicana cyangwa se umwe yiyahure kubera undi ndavuga kangome muri geto n'umwana wanjye kugira ngo kuko nk'ubu tutabana mu nzu tubanye neza pe aransura nkamusura ariko iyo duhuje mu nzu imwe kuko n'ubu ashobora kuza mu rugo tugashwana ari iwanjye urumva mama n'umuntu uri mu bintu by'imana cyane strict ku buryo ushobora kumubwira ngo nagiye guseriva ahantu muri hoteli nabonye ikiraka agahita ari akantu nko muri hoteli ngo ujye gusebya ngo uwangize umurimo w'imana ngo uhamaze ubwami bw'ikuzimu hoteli nyine ni umuntu yagize trauma agira depression yihura n'agakiza kenshi ahita amera ukuntu ku buryo nta ariko cyaragiye gihita kimukuroniza kiba cyinshi kitakiba bibi gihinduka ikibazo umushagura umwe ngo ngiye guseriva ikiraka ari ibihumbi icumi ntahe utabyumva uko ubivuze ashobora kubona n'umuhungu umugiye nko mu kiraka cyamuvugana ngo kanya baguteye inda ngo usubiye mu rukundo kandi nanjye ubwanjye ukuntu ikomerekeye nta biri hafi ibintu by'abahungu ariko kubimwumvisha ahita abumva ngo niba warakutende ngo wabaye ntabwo ushobora kumva ko ari ikintu wakoze rimwe ukagwa mu cyaha ahita umva ko ari ibintu wagize ubuzima ntabwo amakunze duturanye wari wambara n'umugabo w'abandi wari wumva ahantu mbyutse wari wasanga umuhungu iwanjye ni iki gituma udashobora kunyizera n'ubu ashobora kuza mu rugo tugashwana kandi nta atangaburiye nta cyabaye ndabwira rero ko ngume muri geto ako njye mu ishuri rero nkamara n'injye muri bino bigo bya leta bita saa kumi n'ebyiri ntabwo nzabona uko nkorera umwana wanjye nshamba barawimumbaza nawe yari mu bantu banzamurira isukari rwose mbabara ibyo mutekereje mbitewe n'uko n'ejo ni mu kwa cyenda nkeneye kumujyana ku ishuri umwana wanjye nkahita numva birivanze ushobora gutaha mutuka arambwira ati nanjye segonderi sindiga kaminuza itonde nzige ndepoze ibaze nawe mu rugo ngo itonde nkamwira ni sange ko niga segonderi mu wa kane ntabwo nishyura inzu nkabaho none wowe ufite uw'iwanyu so kugaburira ni ababyeyi agira barirwa na sekuru yego nta muryango ufite ariko ubyanga ikuntu ufite uko ufite aho ubaye no kubona bibiri ni ikibazo reka twimuvugeho kuko birancumuza kuko ndavunika nkavunika bishoboka nkavunika kandi ntariteye inda ntazi n'ukuntu nasamye ubu bakavunike mvuga ngo niba nakoze na n'ubu kugeza ubu ntabwo nzi ukuntu banteye inda na n'ubu nyine kuba mfite umwana mwiza byatangiye n'uwo mwana nkavuga ngo imana babyibuze urakoze ko umwana mwiza gusa ndamureba nkabasa ubu umwana naramubyaye naradopse n'ubu ntabwo numvira porosesi yo gusa mu kuntu yagenze nkatwita amezi icyenda nkabyara n'abaganga bantesha umutwe kwa muganga ntabwo n'ubu ndakira ko ndi umubyeyi ndamureba nkamufataho inshingano nkumva nta cyangwa simbimubwira sinaramuhohotera ariko n'ubu nibutse ko umwana ari uwanjye sindakira rero ukuntu azi ukuntu amusamye na se nkamubwira nkumva nyine birancumuza pe rero nariyakira ibibazo ngiye kareka ibibazo nabigize ubuzima ubu ni ntangazwa n'ikintu cyiza kurusha ikibi kuko urumva n'ubundi baneye inda n'uwamemukira na mama baramuhemukiye ndibuka na mama bamuhemukiye yakoze ubukwe wenda ngo yanakoze n'ibyaha ariko we yari yashatse nk'abandaca mu mucyo abantu baraherekeza turakenyera turamwambarira imodoka ziravuga ndeba ukuntu bamukoshonye mu by'umweru bitatu ndavugana ingeyo n'itoto ku buryo ikibazo cyose kingezeyo ngereranyije n'ibya mama mpita mbyakira iyo nyirinze amere n'abati amezi abaye abiri ntabwo ko nge na mama bajyaga badusohora mu nzu kuri noheli nijoro mpita mvugana yewe n'ibi bizishyurwe niba ntari atwara havuye tukagera aha mukecuru nihumura rwose iyo igihe cyose mbonye ibibazo mbita nkompeya n'ibya mama nasanga ari bito nkahita mbyakira kuko mama yaratesetse ku buryo nyine yambereye isomo mu buzima ubundi nge nize umuntu kandi niga guhanga amaso imana
uko nabonye urwego rwose wageraho gwaba rwakure muhabi gwaba n'urwo bintu byiza uyu wihaye kurwanya imana cyangwa se kuyikira kure mu buzima bwawe ibintu byose birapfa kandi niga nyine niga umuntu nta muntu njya nizera ubaho nta ubaho nta muntu nakwiza ku buryo yego nzanashaka nzakora ubukwe nshake n'umugabo mubeshye ngo naba mwizeye naba mubeshye nzayira nyine nk'ugiye kwesa ndebe ne kandi ndebe gusa ndiye experiencing kuko nk'ubundi kwiga ubukera rugendo nzayira mu ryo kwiga experiencing no kubana n'umugabo mu nzu ndebe gusa nzaje navuga ngo nzasenya neno ntungurwe no kubana rukomeye kuko ni ubu ngubu nize umuntu ku buryo namenye ko umuntu wundakozwe mu cyaha gusa ku buryo umuntu angiriye neza ndatungurwa amasunyu n'umuntu ubikoze kuko abantu benshi impamvu banakomereka n'impamvu dufite ibikomere ni uguhanga amaso umuntu ukumva ko uzamubonamo ibintu byiza gusa wagera imbere wabona ari bimusohotsemo ugata kubyakira byanga n'impamvu abantu bose ubona biri bashaka ngo bakansara ngo abaterapiste ngo babafashe nuko bagenda begispectinga ko umuntu ari isabonye ari ijuru rito azamuha ibyiza gusa kandi mu muntu harimo amasoko yose umuntu akugirane umuntu akubakira inzu undi akayigusenyera umuntu aguha amafaranga atigena ugura umwenda undi ejo akaza akawiba bose si abantu si bava amaraso niyo mpamvu yari munangiriye neza nibyo ahubwo binjyana kuri nkavuga imana wamunangiriye nkamusengera nkamusabira umugisha ariko nkatungurwa ahubwo umpemukiye we nabigize ubuzima iyo munantutse umva byoroshye iyo munanyimye ikiraka yari yakinyemereye iyo ngiye mu kiraka cy'umuntu guteka akantesha umutwe ndabyakira iyo umwana bure ndavuga n'ibisanzwe mu isi nzara nyine iyi si nzige nungwa n'ikintu cyiza nyibonyemo niryo somo nize rero ariwe wagize gushya agashi cyangwa se agakora fondasiyo y'ubuzima bwawe niki wamubwira mana yanjye ntabwo nzi amenye n'impamvu n'ubu ngubu urebye nko muri telefone yanjye ikiganiro cyose Sabe yakoze ngomba kukireba ntabwo nkireba kubera ko ari cyiza hari n'abantu ndi bankabonanye nta misaje bampaye nka bintu b'abastari cyane abantu bivugira ibyo gutwika muri make nta misaje bampa nyireba gusa kugira ngo ndavuga nti simfite amafaranga ngo nzamuhe simfite inyanya ngo ndeze inyanya ngo nzamushyire ariko byuza njye muha viyuzi nashaka bakuramo idorari rimwe muri viyuzi zanjye gusa nkiri uruhare nyine ntabizi ko musapotinga ari no mu rugo n'ahantu ngiye mu guteka hano haba harimo interiviyo yo ku isi mtv nibwo yakura ndetse ntabibonye byose rero ndamushima naramwandikiye nyuma ngo nzajye gushimira n'abantu bamfashije bavuyeyo ntitwumvikana tugahu nyine akambwasima hari ubundi fone sinzi ukuntu kuyibona biragora ndagushimira Sabe niba unyumva mana nakibona azamenye ko Sabe ni umuntu ukomeye uziko Sabe uziko ushobora guhura na Sabe hakavamo fondasiyo y'ubuzima bwawe bwose kandi akiri hariya uziko afasha umuntu akaba yagira nko muri etiyopiya akiri mu rwanda ntago rero Sabe kandi muraganira ukumva nanjye turaganira numva ibintu byoroshye ntabwo nari muzumva kubera ko atajya agaragara azagira imbere umuhungu amubwira ati imyorokere nzi niyo gusambana amwigisha itariyo ubwiye ngo we wakayimwigishije mbere uranga kumugira inama azajya kuri interineti yumva ibyo ari hano avuga na Beyonce n'uwanga kubikora abandi bazabikora kandi babikore mu buryo udashaka ibyiza rero mu kazi mu miruho y'isi ndabizi turavunitse pe sagura abana bawe umwanya ikindi kandi nanone bakobwa uzajya wanga kugira tuzajya tuguha numva yuko nanjye bampana mvayo mburara mbwirirwa uzi kugira ngo umwana rero w'imyaka itatu araravuze induru uswa ryanjye mfata umwana nkamuhibera akarirarana kandi yaracutse kubera inzara uzi kubura umunyeshuri wiga rimwe mu gihembwe kubera ibiraka uvuga ngo ndareka kujya mu kiraka inzu ntizishyurwa kandi harya amahirwe yanjye wenda ngenda niga nibwo najyayo rimwe mba n'uwa mbere ndatsinda ariko harya amahirwe yanjye ataba yawe we niga bikananga kuko abafemeri bake bashobora kwibana bakiga segonderi ni bake pe nzi ko nshobora kuba nanjye njyenyine ahari ushobora bino bintu ushobora ariko nanjye n'imana hagera aho wasanga amahirwe mfite wowe utayagira wasama inda kwiga bikakunanira cyangwa ugasanga ntibakwakiriye rero ni ukuri pe babe careful mbere yo gukora ikintu kibanza utekereze ibyiza bizavamo n'ibibi nujya gusambana uvuge ngo hashobora kubamo sida cyangwa akavamo ibyishimo nujya kwibuvuga ngo nshobora gufatwa cyangwa mbere yo gukora ikintu ujye ugitekereza inshuro nyinshi ukadusangiza ubutumwa bwawe cyangwa se ubuhamya bwawe imana iguhe umugisha kandi ukomere ibintu bizagenda neza ariko reka nsaba abana ikintu kimwe bajye bandangira ibiraka umuntu ufite ibiraka byo guteka iby'amasuku se cyangwa umuntu ufite n'akazi ahantu afite kampani usanga arimo nka shifu iva saa munani kuzamura kuko numva ndiga nkageza saa saba ariko bitavuze ko
ufite kampani ufite akazi harimo nka shift va 8 no kuri wandangira akazi pe nkerera umwana dore nta wundi muntu ufite musiganya ninge muntu abaza byose kuri isi cyangwa se utanagafite nibiraka wabima nimero zanye ni 07 82 45 04 78 07 45 04 78 cyangwa se muza kuzandika hepfo n'abantu batarangiza ikiganiro ariko bakazibona murakoze.